twinje rero mu ngingo yacu y'uyu munsi aho ya kabiri y'uyu munsi aho tugiye kuganira ku bigendanye no kurwanya ihoterwa n'ibindi. Muri iki kiganiro rero turi kumwe na Henry Yedidia, ni umunyamabanga w'inama y'ubutegetsi mu muryango Love to Help, tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Brandine Sebujangwe, ni Programs Manager muri LLP Plus, tubahaye ikaze namwe. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Moise Niyongabo, nawe yaturutse mu muryango Love to Help, ni umuyobozi ushinzwe imiyoborere muri uno muryango, tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Reka duhere kuri Yedidia, uyu muryango wanyu, inshingano zawo, icyo ukora muri make ni iki? Murakoze cyane. Uyu ni umuryango watangiye muri 2005 muri 2005 ushinzwe gufasha abadamu n'abana n'abakobwa babana n'ubwandu bwa sida. Byatangiye ari mu itorero, bitangijwe n'umudamu, ariko noneho bigeraho arasohoka ava mu itorero, noneho ahita bitangiza nk'igikorwa kiri cy'ubwacyo, noneho abari nabwo batangira gushaka icyemezo icyemezo gikorwa nka ikigo cyemewe n'amategeko ngo cyangwa cya RGB cyangwa cya RGB tukibona muri 2017, ari nabwo noneho dutangira noneho gukora ibikorwa bigiye bitandukanye, ari nabwo twakoranye na UNDP na RGB mu karere ka Nyaruguru no mu karere ka Kirehe, dukora ibintu bijyanye no gufasha abakobwa batwaye amada mu rugo, ariko ntabwo byari ari iby'abakobwa gusa. Icyo gihe twakoranaga twashyiragamo n'abahungu n'abasore, kuko hari igihe wagendaga ugasanga baravuze ati ese bagiye gufasha abakobwa bafite batwaye inda, noneho babandi batatwaye inda bagahita bavuga ati abatwaye inda nibo rero bagomba gufashwa natwe, reka tubikore. Tugahita tuvanga n'abandi baba bafite ikibazo cyo kuba bataragiye kwiga badafite ubushobozi, tukanavanga n'abahungu. Uyu munsi turimo turavuga tuti turebe uruhare rw'abagabo cyangwa se n'abahungu muri rusange mu bijyanye na n'uburinganire n'iterambere, ariko kandi nanone hirindwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Uyu munsi iyo wenda mu bikorwa mukora, iyo muganira n'abantu, mubona hakirimo icyuho, ku buryo uyu munsi twaba turimo turavuga tuti dukeneye uruhare by'umwihariko rw'abagabo mu kugira ngo turandure burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ya cyane turabikeneye, kubera ko nk'aho ngaho iyo tugiye nyine kureba nk'icyo gikorwa cyo gufasha abana b'abakobwa baba baratwaye amadara abana, ubusanga n'ubundi byaraturutse ku ihohoterwa akenshi. Ugasaba dukeneye kubaganiriza, dukeneye kubigisha, kandi cyane cyane n'abana b'abasore, tukajya no mu miryango tukabaganiriza. Ntabwo ari igikorwa cyoroshye kuhita cyakirwa ku kanya, ariko uko turushijeho kugenda tubegera, tubaganiriza, tunabashakira n'ubuyobozi bugiye butandukanye, kandi na Leta y'u Rwanda irabidufashamo, ugasanga birafasha. Yego, iyo murebye usanga bipfira hehe? Kuko navuga ngo niba turimo turavuga uruhande rumwe kugira ngo narwo rugire uruhare, nuko hari ahantu hari ikibazo. Ese biterwa n'ukuntu ababyeyi turera, biterwa n'imiryango ya none, nihe mubona hakiri icyuho gituma n'ubundi iri hohoterwa rishingiye ku gitsina rikomeza kwiyongera? Yego, murakoze cyane. Ubundi ahantu ibintu byose bipfira mu muryango, kuko burya uburere nibwo bugaragaza yuko umuntu ashobora gukora ikintu cyiza cyangwa ikintu kibi. Niba rero dutangiye ubu ngubu tuvuga ngo twufate umuntu w'umwana w'umuhungu cyangwa se umwana w'umugabo, nawe afate iya mbere mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, ni ukugira ngo wa mwana cyangwa wa mugabo yumve uruhare rwe nawe. Kuko ujya gufatwa ku ngufu, ujya guhohoterwa, umugore cyangwa umukobwa uhohoterwa, ntabwo ahohoterwa n'undi mugore, nta nubwo ahohoterwa n'undi mwana w'umukobwa. Icyo gihe rero abagabo babigize ibyabo, buri mugabo wese akumva yuko ihohoterwa rigomba gucika, iryo ari ryo ryose byafasha. Kandi noneho tugashaka yuko bihera hasi mu muryango, buri muntu wese akumva agomba kubigiramo uruhare. Umuryango urera nabi bigenze bira ntagarukurera nabi sari, ahubwo ni imyumvire. Buriya ni imyumvire. Umuryango nyarwanda watangiye mu muco wacu, tuzi ko umugabo
umwana w'umuhungu ibintu byose abyemerewe uko umugabo ukubita umugore ahubwo ari ubugabo umugabo udakubita umugore akitwa ikibwa numva ariko ubu ngubu icyo kintu nicyo dushaka ko kiranduka kuko niyo urebye uruhare runini rwo mu rwabo bana bahohoterwa banduzwa virus itera sida usanga nk'abana b'abakobwa bakiri batoya uruhare runini rw'abagabo kuko nibo baba bafite imitungo nibo bafite ubwo bushobozi b'abana b'abakobwa rero ugasanga bagiye babirukira wa mugabo ashoboye guhakanira w'abana kuko niwe ufite bwa bushobozi niwe ufite ijambo ibyo byose byacika byaba gufata ku ngufu byaba guhohotera umugabo aramutse ahagaze ku ijambo akavuga ati ibi ntabwo bishoboka ntabwo bigomba kubaho byashoboka kuko n'ubundi mu muco wacu umugabo niwe ugifite ijambo nubwo n'umugore nawe arifite ariko iyo ugeze mu muco wa kinyarwanda usanga buri gihe umugabo nyine ari umugabo kandi ntabwo twaba imwambura umugabo agomba kugenda byicurika turabigarukaho wenda bayize yego mu bana n'aba bana babahohotewe kandi buri guharanira kugira ngo iryo hohoterwa ricike kandi habemo ubuzanye ku mpande zombi bose bameze neza iyo murebye uko situasiyo imeze aho mukorera wenda n'abo mufasha ishusho ihagaze ite irebana n'ihohoterwa murakoze cyane kugira ngo ngere kuri iri hohoterwa cyamaze kuba igikorwa reka mvuge ngo ibintu byose ibintu tubona biba bifite umwuka ubiri inyuma ibyo mu ndimi z'amahanga bajya bavuga ngo spirit behind rero kugira ngo ukumire ibikorwa unakosore ibijyanye n'ibikorwa ibyiza ni ukubanza gukiza ya myumvire iyo tuvuze ibikorwa bijyanye n'ihohoterwa biba bihereye cyane ku cyuho kikiri mu kwimakaza ihame ry'uburinganire mbere na mbere kuko n'ubundi hohoterwa hari uko abantu bumva ko umuntu yahohotewe kuko yafashwe ku ngufu yasambanyijwe ariko hari n'andi mahohoterwa ashingiye ku myumvire yashingiye mu kwimwa iby'umuntu yagombwaga n'ibindi bitandukanye rero mbona ko icyuho cya mbere kigihari kinatera na biriya bikorwa byose ari icyuho kiri mu myumvire ijyanye n'imico n'amanomuzi y'abantu y'ibintu abantu baba barishyizemo umwana w'umuhungu agakura bamubwira ngo uzaba akagabo sha urashoboye sha umwana w'umukobwa agakura bamubwira ngo wowe rero umwana w'umukobwa uzakure uba abantu uzajya uganduka uramenye dore umukobwa yitwara gutya bagakura babereka ko ari abantu batandukanye bazakura yaba umugabo akumva ko akoreye umugore w'ihohoterwa ryo kuba bakorana imibonano mpuzabitsina mu gihe adashaka umugore akavuga ngo n'ubundi kuva nkiri umwana barambwiye ngo erega nicyo kiba kikujyanye urumva ni ihohoterwa akoreye n'ubwo babaye mariye ako uretse gatoya yego umuntu mwashakanye ushobora kumuhohotera mu bigendanye n'imibonano mpuzabitsina yego murakoze cyane gute imibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye ni igikorwa bakora nabo bumvikanyeho bose kandi imibiri yabo igikeneye mu gihe rero umugabo agikoze n'umugore umugore atabishaka icyo gihe ni ihohoterwa hari ibintu mu ndimi z'amahanga turagerageza kubizana mu kinyarwanda bavuga ngo power with ngo power over n'ibindi hari imbaraga uba ufite mushobora gukora muzisangiye ariko biba ikibazo iyo ukoresheje imbaraga zawe hejuru y'undi muntu icyo gihe rero bihinduka ihohoterwa igihe umugabo yakoranye imibonano mpuzabitsina n'umugore we ariko akoresheje ububasha mufiteho atari ibintu bumvikanyeho urumva rero nari mvuze ngo ibyo bishobora kubaho nabyo biturutse muri kwa kuntu bakuze bamubwira ngo erega nicyo kiba kikunyuze none se erega nkubaze yego ubwo umugabo umaze icyumweru yifuza umugore kandi babana amwifuza ntamubone kubera ko umugore atabishaka iryo ryo si ihohoterwa urakoze cyane bishobora kuba ihohoterwa ariko mu gihe byagaragaye ko nta zindi mpamvu
zibitera nk'impamvu z'ubuzima ariko nawe iryo hoheterwa arikorewe agomba kuri reportinga ntago agomba gushyiramo imbaraga ngo akoreshe ya power over kugira ngo abone igisubizo hari inshuti z'umuryango zirahari hari umuryango bakomokamo hari n'izindi nzego ashobora kuri reportinga akavuga ati nyamara buriya mubona maze icyumweru nta kintu nimarira kandi narashatse ikibazo kigakemurwa bijyanwe nuko nubundi izindi kese zihohoterwa zikurikiranwa ariko bitoroshye ibyo bintu turabigaruka tubyinjiremo Brandine muri abo bantu bahohoterwa hari ibyo bakeneye ko habaho ubwuzuzanye mu muryango kugira ngo hirindwe iryo hohoterwa ariko igikorwa cyabaye none ihohoterwa ryabaye iyo mukoranye n'uyu muryango hari kese mubona z'abantu bahohoterwa bikaba byanabaviramo kubona ubwandu bwa virusi itera sida kubana cyangwa kwandura yego inshuro nyinshi abantu bahohoterwa ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina usanga hazamo no kwandura virusi itera sida kubera ko iyo umuntu arimo kuguhohotera gufata ku ngufu cyangwa se agukoresha ya mibonano mpuzabitsina mutumvikanyeho nta nubwo hazamo ikintu cyo kwikingira urumva ntabwo umuntu yaba agiye gufata ku ngufu ngo ajye no kwambara agakingirizo cyangwa se ngo aze amvugisha mbaze se umeze gute uhagaze gute mu by'ubuzima tubanze tubyumvikane wenda mubwire ngo ajye mfite HIV cyangwa se nawe tube twabiganiraho ambwire yuko nawe afite virusi itera sida tube twafata ingamba kuko ibyo ngibyo ntago bibaho haba hajemo cya kintu cy'ingufu haba hajemo kutumvikana noneho akenshi ntawe uramfata ku ngufu ariko ntekereza ko iyo umuntu agiye gufata ku ngufu aba yataye ubumuntu aba yataye ikintu cy'ubumuntu ku buryo cya kintu cya dialogue hagati y'abantu bagiye gukorana imibonano mpuzabitsina ntakibaho ubwo rero abenshi rwose bakuramo kwandura virusi itera sida kuko buriya virusi itera sida kugira ngo yinjire hagomba ibikomere kandi abenshi bafatwa ku ngufu ibikomere biragaragara yaba mu myanya y'ibanga yaba se n'ahandi hose aba yahohotewe ibikomere biragaragara ugasanga ariho sida yinjiriye ubu navuga ngo turasa nkaho turi muri generasiyo zigiye zitandukanye hari generasiyo z'ababyeyi dukomokaho bafite ukuntu barezwe bafite ukuntu bumva iryo hohoterwa ubwaryo cyangwa se banarikoreye bigatuma bifite nanone uruhererekane rw'ukuntu bamwe muri twe barezwe uyu munsi hari indi generasiyo nanone navuga ngo nshyashya ariko yaturutse kuri abo babyeyi bafite iyo myumvire mu kurwanya iri hohoterwa biroroshye cyane ko tukiri navuga ngo mu bantu batandukanye cyangwa se muri generasiyo z'ibihe n'imyumvire itandukanye ntago navuga ko byoroshye kubera ko n'ubundi hari aho usanga bavuga ngo ni ukwigomeka cyangwa ni ukuzana iyindi myitwarire kandi atari umuco hari ababyita umuco kandi yenda ari imyumvire ipfuye nk'uko bagiye babivuga yego ni imyumvire ipfuye ariko kubera education kubera imyigishirize ihari kandi yo gufasha mu buryo bw'ibitekerezo mu buryo bw'amarangamutima kandi no mu buryo bwo kubakana mu bintu bijyanye nk'ibyo ngibyo usanga n'ubundi ari byiza kandi hari ababyeyi batabyumva hari n'ababyumva ariko uko bagenda babyigisha abagenda bazamuka bizagenda bifasha n'ubundi n'abagenda baza ese mu byo mukora urwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina gusa oya ntabwo ari byo gusa ntabwo ari byo gusa ariko harimo nabyo tubikoraho kuko n'ubundi ubusanga n'ubundi hari icyo kibazo cya HIV abenshi porcentage nyinshi naba baragiye bahohoterwa so ugasanga n'ubundi uba ugomba kumuganiriza uba ugomba kumwihanganisha kuko hari n'abandi baba bagenda barabaye infected biturutse ku mubyeyi nta ruhare yabigizemo nk'uyo nguyo biragenda gute wayivukanye aturutse kuri uwo mubyeyi wahohotewe nawe so urumva aba ari ikintu kiremereye cyane so nawe uba ugomba kumwumvisha ko agomba uburyo agomba kwifata uburyo agomba kwirinda kugira ngo nawe atagira abandi yenda yanduza reka ngaruke kuri Mayiza hari ikintu wavuze kigendanye n'ihohoterwa ry'umugabo n'umugore
gukoreshwa imibonano mpuzabitsina ku gahato mu rugo. Bayize wowe nko mu rugo rwawe n'urugero ntanze. Umaze icyumweru umva udashaka gukora amuru n'umugabo n'umugore wawe. Icyumweru bibiri bitatu akishakira undi muntu umufasha kubera ko umubiri utari kumukundira. Byakubabaza cyangwa umugabo akaba yakwishakira undi mugore ugomba kumufasha kugira ngo iryo hoterwa ritaba aho byagenda bite? Aho mwarahatekereje kwanza? Aho ni ikibazo, ikibazo gikomeye kuko iyo igihe cyose iyo havutse ikibazo abantu batekereza inzira nyinshi zo gushakamo igisubizo. Ariko iyo umuntu ashatse igisubizo kidasangiwe abagomba no kwitegura n'ingaruka, ingaruka zo zishobora kuza zisangiwe kuko yashatse igisubizo kidasangiwe. Ntekereza ko umugore wanjye amaze icyo cyumweru ambwira ngo oya, intambwe ya mbere yaterwa ni ukumenya impamvu y'iyo oya. Kuko iyo tujya gusezerana hari ibintu tuvuga ngo tuzabana mu byiza no mu bibi, arwaye ari muzima cyangwa arwaye akize cyangwa akenye n'ibindi n'ibindi. Urumva rero ushobora gusanga muri ibyo bitatu twasezeranye tuvuga ngo tuzabanamo harimo kimwe. Rero iyo mutengushye muri icyo ngicyo nkavuga ngo ngiye kujya kwishakira ahandi hari ubufasha, ni nk'uko yaba twaba turi mu kibazo kiri financial tudahagaze neza nkajya njya kwirira mu rundi rugo. Urumva ntago mba mbaye umugabo uhamye nawe ntago ababaye umugore uhamye. Bishobora no kubaho rero ari ubwigomeke, ntarwaye ntibiri muri bya bindi twasezeranye. Niba ari ubwigomeke ntago icyo gihe bwo rero ndi bumere nk'umuntu ufite inshingano zo guhana ibyaha, ahubwo ndakurikiza uko amabwiriza bigena, niba nitabaza ribu, niba nitabaza izindi nzego z'abunzi kugira ngo bamfashe muri icyo kibazo, kuko njyewe ntago mba mfite inshingano zo kwishakira igisubizo nk'icyo ngicyo wari uvuze cyo kujya gushaka igisubizo mu rundi rugo. Ni ukubona mu rugo rwawe batetse nabi ukavuga ngo reka njye kwirira mu baturanyi. Mwigisha gute abana bakiri bato kugira ngo bakure basobanukirwa ibigendanye n'ihohoterwa ndetse n'ubwuzuzanye mu muryango kugira ngo tubone umuryango w'ejo hazaza? Murakoze cyane. Mu buryo bwinshi twigishamo, reka mvuge bubiri muri strategy dukoresha z'imfashanyigisho. Haba hari ikintu cyitwa men box, boy box na girl box. Hahandi umwana akura hari aka box k'umuhungu bamushyizemo bamubwira ati dore umuhungu nuko aba ameze, akazakura yumva ko umuhungu ari hejuru y'umukobwa, akazarinda bigerana mu rugo rwe n'umukobwa bakagira ibyo bamwereka, akavuga ngo umukobwa ni nyampinga, umukobwa aritwararika, umukobwa aririnda, umukobwa yubaha abagabo, umukobwa n'uwemera kuba yatukwa akihangana, nuwemera kuba bamukubita agaca bugufi, ukamushyira muri ako kabokisi, iyo myumvire ikamwica akiri muto. Twebwe rero twigisha abana b'abakobwa n'abahungu dukuraho izo bokisi, kugira ngo dukureho izo bokisi mu bintu bimwe byoroshye cyane kumvikanisha. Iyo ufashe nk'abantu ukababwira ngo mutubwire ibintu biranga umukobwa, ugashyiraho hejuru n'urugero, umukobwa yabasha kwitangira urugo, umukobwa, umugore ni umuntu ukunda abana, umugore ni umuntu ugira gusevinga n'ibindi n'ibindi. Iyo ukuyeho ya titire umugore ukahasimbuza umugabo, uhita usanga n'umugabo yabikora. Iyo ukuyeho ya titire yariho umugabo ukahasimbuza umugore, usanga umugore nawe yasevinga, yaba umuntu ugira viziyo, yaba umuntu ukorera urugo, yaba umuntu ubasha kwitangira umuryango. Ibyo rero tugenda dukuraho ziriya box kugira ngo umwana w'umukobwa akure avuga ngo kumbe nanjye ndi umuntu wakisanga muri kariya ka box bari barahaye abagabo. Imyumvire rero iyo ikosotse kuva bakiri batoya barabikurana, bikarinda na za ngaruka z'amahohoterwa atandukanye. Ariko ntimushobora kuba mwitiranya uburyo umuntu ateye n'ibyo ashoboye n'ibyo gukora mu buryo buri bwa finance. Wenda mukaba mwumva ko abadamu cyangwa abana b'abakobwa bahezwa muri finance, mugahita mubivanga n'imiterere n'imibiri y'umuntu, kuko uburyo umugore arembura umwana bitandukanye n'uko umugabo yarera umwana. Umugabo bahaye umwana wenda habaye ibibazo mu rugo ngo ajye kubarera,
bitandukanye nuko mama we agomba kubarera ibyo turabyemeranywa ndaza kugusubiza sinumva rero ukuntu mu muzamura abantu ku kigero kimwe kandi hari ibintu Nadia ashobora gukora nge nashobora byamvuna nshobora kubikora ariko bikamvuna ariko ari ubikoza akabikora neza kuko ibyo bintu mutabisobanurira abana murakoze cyane reka nitangeho urugero ruto nahoze mfite imyumvire yuko abagore ari abanyembaraga mu gukora ibintu byinshi cyarimwe kuko nareba gukuntu nkumva niko baremye nyine nareba gukuntu umugore ashobora kuba ari kurera umwana anatetse ari no kwita ba telefone ari no gukorana kandi kana kabikorera rimwe nge nkumva mbaye ndi kwita mfite telefone ndi kwitaba ndi no gutera ipasi ndera n'umwana nshobora gushiduka ndi kwitaba ipasi ndi nabicurikiranyije nyine ariko niko bimeze ariko nagiye mbona abakozi b'abahungu bakora mu rugo mbona nabo bagira imyitwarire neza nk'iy'abakobwa ashyira telefone hano akaba arimo no koza ibyombo afite ari no guteka hano ku ruhande ndavuga kuki ibi bintu bari abakozi bo mu rugo babishobora nsanga iyi myumvire yigishijwe igihe kirekire igeraho igatangira kuguhindura psychologically bikageraho bikamera nk'aho ibyo bintu biri biologique kandi ari imyumvire ku buryo umwana w'umuhungu nawe ukuze umutoza kurera umwana nka kuri umugore amurera yazaba umugabo rwose gutindana n'umwana ntacyo bimutwaye ariko kubera imyumvire tubifiteho hari abantu tuzi baba baragiye baba imfubyi kuri ba mama wabo bagasigarana na ba papa babo ukabona ntacyuho cya care afite kubera uko umupapa yitwaye rero bira ni imyumvire yubakika igihe kirekire ikageraho ngayigahinduka nk'ukuri kwinjiye mu maraso icyakora twemera ko umugore n'umugabo bafite ibintu batandukaniyeho ibyo bita karemano byo mu maraso ndetse aho ushobora kubona nk'umugore wenda afite ubwanwa bwinshi bigahinduka ibintu bagize bishya bigahinduka anomali wenda bashobora gutandukanya n'ibitsina nubwo nabyo biri kugenda byerekeza ahandi hantu ariko ibyo bashoboye uko bitwara n'ibindi byo umugabo ashobora gutwara imodoka n'umugore akayitwara ariko kera hari n'ibihugu bikirimo bavuga bati reka nta mugore wo gutwara moto nta mugore wo gutwara igare ariko ibyo byose ni imyumvire abantu baba bashobora guhindura kandi reka nihute mvuge no ku mumaro wo guhindura iyo myumvire iyo uhinduye iyo myumvire ni nacyo kiba kitubesheje hano dushimira Love to Help ndetse na Rwamunete yateye inkunga ino projet ikiba kitubesheje hano ni ukugira ngo iyo myumvire ihinduke hagamizwe umusaruro twifuzamo niba njyewe nari mu rugo nkora njyenye n'umugore naramufashe nk'umugore wo mu rugo udashobora gufasha gukora nawe ngo ashyigikire umuryango iyo dukoze turi babiri kubwo guhindura ya myumvire tugira umusaruro umuryango ukabasha gutera imbere yego wenda twagiye tuvuga ihohoterwa rishingiye ku gitsina ariko tukibanda cyane ku bana bantu bakuru cyangwa se abashakanye ariko yenda reka tugaruke ku bakiri batoya cyangwa se ku batarageza n'icyo gihe cyo gushaka ahaho iryo hohoterwa turaribona cyangwa ni ryo abashakanye ni ryo abafite ingo abundi ihohoterwa cyangwa se uburinganire tuba tuvuga ni ukugira ngo abantu banganye droit ubwo banganye amahirwe banganye ubushobozi bananganye responsibility ntabwo ari ukugira ngo wa mukobwa kuko abe umugabo nta nubwo ari ukugira ngo wa mugabo abe umugore ariko niba mvuga ngo umugabo ageze kuri iki ngiki umugabo ntitubyite yuko ari iby'abagabo nubwo ngo rero no muri ba bana batoye muri ba donc tuve mu ngo tujye mu rubyiruko mu rubyiruko ndashima leta y'u Rwanda ko imaze gukora ibintu byinshi cyane ndashima rwose bamaze gukora ibintu byinshi cyane mu rubyiruko cyane cyane wenda tuvuge nko ku burenganzira usanga umwana w'umukobwa ubu ngubu amahirwe ye arangana n'amahirwe y'umwana w'umuhungu ariko noneho nkuko nahoze mbivuga ibintu byose bipfira mu miryango niba dufite ba bantu bakuru bafite ibitekerezo bipfuye hahandi nturuka mu rugo ni usangana none usangana none mu bana babo muri ba bana harimwo abafite imyumvire itari myiza gusa ntabwo dushobora
ntabwo dushobora kurekeraho niyo mpamvu kwigisha bikomeje kandi nkuko Moyize yahoze abivuga turigisha twigisha na rwa rubyiruko kugira ngo wa mwana w'umukobwa niba hari nibisigarira byagiye bisigara bituruka mu muryango cyangwa se bituruka n'ahandi hantu hose yagiye anyura yumve yuko afite ubushobozi bungana n'ubw'umwana w'umuhungu bidasabye yuko wa mukobwa agaragara nk'umuhungu kuko n'ubundi hari ubwuzuzanye bugomba kuzamo hari ubwuzuzanye bugomba kuza umwana w'umukobwa ntazaba umuhungu n'umwana w'umuhungu ntazaba umukobwa ariko umuhungu ntazicare ngo avuga ngo ngewe ibi ngibi ntibindeba usange wa mugabo koko niba pfushije umugore arumva ko abana batamureba agahita yikorera amaboko akavuga ati bw'umugore apfuye aba bana ndabagira nte asanga abana babaye mayibo ahubwo noneho yumve yuko niwe umugore adahari ashobora kuziba icyuho n'umugore niba aziko umugabo adahari azaziba icyuho nduvuga ngo izo responsabilité z'umugabo ntizikabize umugabo gusa ahubwo twese tubone yuko ibyo umugabo yashobora gukorera urugo nanjye nabikora ibyo umwana w'umukobwa yakora mu rugo nanjye nabikora ndi umuhungu ntabwo ari ukuvuga yuko niba inka zihari zigomba gukamwa ngo hari umwana w'umukobwa ntabwo yakamye kera bajyaga babitubwira bavuga ngo umukobwa ngo uri mu mihango ngo yakamye inka ngo abari mazice ubu ngubu ntabwo ibyo ngibyo navuga ngo abari maze cyane ko nta hantu bihuriye scientifiquement ntabwo kujya gukama inka hari aho bihuriye n'imihango njyewe ndimo mu mubiri wanjye nuvuga ngo inka ntago zararana nicaye aho ngaho sibyo nanjye nagenda nkakama inka sigakamwa ariko ntibizitwe yuko hakamwa inka zikamwa ari uko hari umuntu w'umwana w'umuhungu cyangwa se hari umuntu w'umugabo n'umukobwa arashoboye ikindi nanone ntabwo bivuga yuko niba umwana turi mu rugo turi umugabo n'umugore umwana ari hariya ubu ngubu pamperise zaraje umwana ngo pamperise yuzuye umugabo agahamagara ngo ngwino ngo ngwino hindura umwana pamperise ngo birimo biranuka abashobora kuyihindura ntabwo ari inka zacitse amabere n'umugabo nawe ibyo ngibyo nibi ntashobora gukora cyangwa se ngo usange arashonje ibiryo birahari hariya ashobora ngo ntashobora kujya mu gikoni agateka ngo ibintu ni ibintu bigomba gukorwa n'umugore ibyo ni ibintu bigenda bicika buhoro buhoro ntabwo abantu bahinduka ejo ntabwo buke umuntu yahindutse ariko twizera yuko n'inyigisho zikomeza gutangwa iyi miryango ya Love to Help n'abandi bose bakora kuri kino kintu bizagenda bihinduka ku buryo imyumvire izahinduka na ryahohoterwa ryaba irishingiye ku gitsina ryaba irishingiye ku bukungu kuko amahohoterwa ni menshi hari abashingiye ku bukungu hari ashingiye ku myumvire hari igurishwa ry'abantu buryo na muntu ujya kukugurisha nuko aba yagusuzuguye umuntu ujya kuvuga ngo ndafata blandine njye kumujyana kwa runaka bajye bampa amafaranga nawe bwo nubwo aba yasuzuguye bagufashe nk'ikintu ntabwo yamfashe nk'umuntu ibyo byose rero imyumvire nihinduka umuntu akajya abona undi akabona nawe barangana barareshya uburenganzira bwe ni nk'ubwe nawe icyo kintu kizahinduka kandi twizeye ko ejo ari heza Yedidia hari ibyo Brandine asobanuye by'uburyo mwigishamo abo bana buriya aho umugabo ava akagera nk'uko umugore nawe ateye nta mugabo ukunda umugore udakora umugore noneho byageraho akakora akabara kwinjiza mu rugo bikaba akarusho afite ubwenge afite confidence umugabo ahava akagera nyirango muramayiza hararabye ibyo ku buryo niyo waba utari mu rugo udahari urugo rudashobora guhungabana ibyo ndumva ari byo mwigisha abana cyane kugira ngo bizamuke ariko tumaze iminsi tubona havugwa ko abageze kuri etape bashaka no kuba abagabo icyo kintu cyo muhangana gute nacyo nk'uko nyine yagiye abivuga ni imyumvire ipfuye hari abantu bumva agenda bakumva ngo ni umuntu usumba undi ntabwo ari umuntu usumba undi ntabwo umugore agiye gusumba umugabo nta n'ubwo umugabo agiye gusumba umugore ahubwo ni ukumvikana ko mugiye kunganya droit nk'uko yagiye abivuga so ntabwo kuba yenda ushobora kuba wagira amafaranga menshi ibikorwa byinshi cyangwa ibikorwa byiza kurusha umugabo nk'uko nabivuga yenda akazi keza ntabwo bivuze ko ugiye kumujya hejuru ngo umusumba oya ni kimwe nk'uko nawe ashobora kuba yagira ako kazi so ni ukuvuga ngo kuba ufite ako kazi cyangwa ukora ibyo ngibyo nawe ni kimwe nk'uko yabikora so
umwubaha nk'umuntu nawe akakubaha nk'umuntu kuko uko mugenda mubana ni nayo education muriho murahereza abana kuko umwana nimba ari gukura abona mama we asuzugura papa we ngo nukubera kamuruta urumva nawe azakura afite iyo myumvire imeze ukuntu so ariko rero nimba bari kwigishwa ko bagomba kubahana kandi bafite dura zingana nukuvuga ngo nabari hasi nabo bari kubyigiraho Moyiz ibyo mukora murabona bigenda bitanga umusaruro ku buryo ahazaza h'umuryango tuzahabona imyumvire y'abagabo biyumvamo ko ari abagabo kureza abagore abagore biyumvamo ko ari abacakara cyangwa barenza abagabo ku buryo tuzabona umuryango ukorera hamwe utekanye murakoze cyane twagiye tugira igihe cyo kuganira n'abagabo nk'iki kiganiro turi gukora umuntu ashobora kudahita amenya neza wenda ngo abadukurikiye bari guhindura imyumvire ku kigero kingana gute ariko hari ibyo twagiye dukora tugahuriza nk'abagabo n'abagore hamwe tukaganira bikarangira abagabo bavuga ngo oh kumbe twabitekerezaga nabi hakabamo nabandi bavuga ngo turumva tugiye guhinduka turumva hari ibigiye guhinduka rero tubona ko birimo bigenda bitanga umusaruro ndetse ni narwo Rwanda twifuza ariko kandi reka dukunde n'isi yose ni nayo si twifuza aho twifuza ko abantu bumva ko bose atari ibintu ahubwo ari abantu Brandine yageze kubigarukaho hari ukuntu umuntu we aba yifata nk'umuntu agafata mugenzi we nk'ikintu rero reka nanavuge nk'umusomyi w'igitabo kimwe ntari bufate nk'igitabo cya Religio cya Bibiliya kiya kivuga ngo umugabo n'umugore babafata nk'urugingo rw'umubiri umwe hahandi ijisho ridashobora gusuzugura akaguru cyangwa ngo akaguru gasuzugura ijisho kuko buri rugingo rugira umumaro warwo kugira ngo byubake umubiri ni nako n'umugore agira umumaro we n'umugabo akagira umumaro hagamije ubwuzuzanye kugira ngo bubake umuryango ariko hari n'undi muri bibiri uvuga ngo mugabo ukunda umugore wawe nk'uko wikunda nawe umugore gandukira umugabo wamwubahe icyo ndakivuga icyo nakivugaho urumva wamaze gukunda umuntu nk'uko wikunda nawe kukugandukira nk'uko reka mvuge ngo nk'uko yakwigandukira ni ibintu ubundi bishobora kugaragara nk'inyigisho ariko ni ibintu biri automatic ni nk'uko kubera nongere ntanguru urugero ku ngingo kubera urukundo amaso akunda umubiri akomeza kuwucungira ngo udasitara n'ibindi ni nako iyo utokowe biba automatic ko akaboko kajya kuganduka kajya kubyiringira kajya guhishaho nibyo ngibyo nago ari indi nyigisho y'igitugu ahubwo nukuvuga ngo mugabo ni ukunda umugore wawe nk'uko wikunda urwo rukundo ruzazana automatisme yuko habaho kuganduka nk'uko yigandukira yego uyu munsi yenda bitewe nanone n'ibikorwa mukora kugira ngo mwigishe muhugure mubona ari ibintu byoroshye ko mu gihe kiri imbere uyu munsi ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyangwa se iryo ari ryo ryose rizaba ritagihari bitewe n'uko buri ruhare rwa buri wese cyangwa se haba no kubagabo uyu munsi turimo turavuga cyangwa abahungu bazabagize icyo bakora babyumvise mubona byoroshye ni izihe mbogamizi mu gihura nazo mu guhindura imyumvire urakoze cyane hari icyizere kirahari kubera yuko niyo urebye kuva iyi gahunda yo kurwanya ihohotera rishingiye ku gitsina yatangira imibare igenda igabanuka ni ugiye mu statistics ntayo nazanye ariko ugiye mu statistics ugahera wenda nko mu myaka 10 ishize niyo wajya mu statistics ya police cyangwa se ya RIB usanga ari ibintu bigenda bigabanuka ibyo bigatanga icyizere ko hari igihe bizagera kuri zero gusa twifuza ko byakwihuta ntituvuge ngo dutegereje ko mu yindi myaka 10 ariho bizarangira iyo tubivugana none gutya usanga n'abantu bandura virusi itera sida biciye yinjiriye mu ihohoterwa rishingiye ku gitsina
nayo iyo mibare igenda igabanuka kwa muganga ndetse no muri One Stop Center batwereka ko imibare igenda igabanuka kuri icyo ngicyo ariko nanone mu rubyiruko rwacu nta watinya kuvuga yuko harimo imyitwarire ubu ngubu itari myiza iganisha yuko umuntu ashobora gufatwa ku ngufu atana nawe yabigize navuga ngo yabigize mu ruhare nubwo tutabyemera ko umuntu aba yabigize mu ruhare kuko niba umuntu niba urubyiruko rw'iki gihe tuvuga ngo ubusinzi buriganje iyo umuntu yamaze gusinda ashobora gukoreshwa ibintu nawe atabona yuko nabwo yabikoreshejwe akazabona nyuma yuko hari wenda nk'imibonano mpuzabitsina yakoreshejwe ariko muri cyagihe atarazi ko yabikoreshejwe iyo myitwarire yose imibi iri migaragara mu rubyiruko turimo kugerageza ku buryo twigisha ku buryo icyo kintu kigenda gicika noneho nibiramuka bicitse bya bintu byose byagaragaraga yuko HIV ishobora kwinjiriramo nabyo bizacika harimo na rya hohoterwa ishingiye ku gitsina ubu ngubu nka RLP plus muri gahunda yo gufasha urwo rubyiruko dufitemo ibintu byinshi cyane dukora kugira ngo rwa rubyiruko rwacu rwige wa mwana w'umuhungu yumve yuko umwana w'umukobwa nawe ari umwana unganya amahirwe unganya ubushobozi na wa mwana w'umuhungu noneho namara kubona ibyo bintu imyitwarire yashoboraga kumugeraho yo nangiye kuvuga ijambo ry'ikirundi ngo yo kumucinyiza yo kumucisha bugufi no kumugaragariza yuko adashoboye cyangwa se hari ikintu amurengeje icika noneho babana bagakura bafite imyumvire ingana ku buryo ryahohoterwa twizeye ko rizagera aho rigacika ngira ngo mwiza ari ikintu ashaka kongeraho kuri iyi ngingo yego murakoze n'ubundi nk'uko twakomeje kugenda tubigarukaho ari nako na titire y'ikiganiro yitwa cyangwa se teme insanganyamatsiko twaze tuvuga ngo turi kwifuza ko uruhare rw'abagabo rwiyongera mu kwimakaza uburinganire no kurwanya ihohoterwa kandi n'ubundi twakomeje kugenda tubigarukaho yego rero muri ibi biganiro byinshi twagiye tugerageza kumvisha abakobwa ko bashoboye tubafasha mu kuzamura imyumvire ariko kandi bagabo mudukurikiye twagarutse cyane kugira ngo tubwire abagabo nubwo nabo muri iyi minsi bari gutaka bavuga ati natwe turahohoterwa byadukomereye ariko abagabo nk'uko byagiye bigaragara ko kese nyinshi ziba zirega abagabo mu nkiko mu gufata ku ngufu bagabo mudukurikiye mufite uburenganzira bwanyu muracyara abagabo icyubahiro cy'abagabo turacyagifite n'ubundi nk'uko bahoze bavuga ngo bagandukirwe ariko kandi ni natwe bo gufata iya mbere mu kugira ngo iri hohoterwa ricike nk'uko bari babajije ngo murabona bizacika gihe ki turizera ko bigiye gucika ubwo twerekeje imbarutso ku bagabo niba aribo baregwa cyane niba aribo bagarukwaho cyane abagabo nangerekana ishyiremo twahagurutse rwose ngo dushishikarize n'abandi bagabo tubabwiye ati reka tuzamure izi ngingo zacu zo kunganira umuryango kugira ngo ihohoterwa ricike ndetse n'ibibazo bijyanye n'ubusumbane hari ukumira umwana w'umukobwa cyangwa umugore gushaka akazi gutera imbere kuba nawe yagera kuri ubwo buryo bwo kubona amafaranga yego biracyariho hari kese ngewe nzi umugore yarize yiga kaminuza aranakomeza ariko ikintu kimutindije mu rugo atajya gukora akazi suko yakabuze arakora n'ibizami akanabitsinda bakanamuhamagara ariko hakabaho ikintu kivuga ngo buretse gatoya burera abana gasuka si ugufuha hari ibizanwa hari urumva hari impamvu nyinshi z'ihohoterwa
wisuzanamo niyo ngiyo ishobora kuba ari niyo gufuha cyangwa akaba ari n'imyumvire ivuga ngo umugore agomba kwicara akarera abana rero urumva ko ibyo bibazo biracyariho ejo nabwo naganiriye n'umuntu bitunguranye ambwira ati umugabo yaterekareka ati niba twitwa bakuru b'umuryango ati icyo kintu bazakibagirwa ntabwo twareshya n'abagore bacu urumva rero ni abagabo ni bakomeza kugenda bahindura imyumvire bakumva ko batahagurukiwe ahubwo ari kugira ngo umuryango ushyire hamwe urusheho kwiteza imbere bizagenda wenda tuganiye ku musozo ntimushobora kuba murimo muhindura imyumvire y'abagabo mushaka guhindura imyumvire y'abagabo cyangwa abagore kandi ku bintu biri muri bo bidashobora guhinduka ndaguha urugero wenda yedi idashobora kuba ava ku kazi yiruka nkati reka njye gutekera umugabo wanjye reka njye kwita ku bana kuko ari ibintu biri muri we noneho umugabo nawe akavuga ati giye kugira ngo nshimishe yedida wanjye agatekera abagabo kenshi bakunda gutekereza ibintu binini bya bintu bitoya birabagora ati ndamugurira imodoka ndashaka ko bajya mu nzu mukamumushaka ko abagabo batekereza kuri twa tuntu duto abagore bashoboye kwita ku bana mugashaka kubihindura kandi wenda bitarikunda ari ibintu biri mu mibiri yabo n'imico yabo ariko bateye urakoze cyane reka mprofite n'ubundi iri jambo uvuze ngo tugana ku musozo nanjye ndi profite nihutishe nubundi hari kese zagiye zigaragara ko iyo gender yigishijwe nabi ihinduka ikindi kindi ari n'ubutumwa ngiye guhereza na bashiki bacu n'abagore niba byarafashe igihe kirekire byangirika ni nako n'ubundi umuntu wumvishe iki kiganiro atagiye kugenda ngo avuge ngo umugabo wanjye najyaga mushyuhiriza amazi none bambwiye ko nawe yayishyuhiriza ntago aricyo tugamije nakomeza yamushyuhirize ariko akomeza muganirize ko kuba nawe hari igihe yashyuhiriza amazi umugore nawe akamuha ako gakeya bishoboka ndetse anamuganirize ngo kuba umugore nawe yatekereza ukuntu bagura indi nzu cyangwa bayubaka nawe bishoboka kugira ngo za mbaraga zose zibyazwe umusaruro kuko hari abagore naganiriye nabo bakavuga ngo yo nguzi ukuntu nkunda uyu mugabo wanjye yatetse ntago mu by'ukuri arimo ashaka gufata umugabo we nk'umukozi ahubwo nawe ka gakeya aragakeneye kandi kakubaka urugo icyo rero turimo tugenda twigisha bagore badukurikiye namwe bakobwa ntago turimo tubigisha ngo mujye mu myigaragambyo yo kwigaragambya ku bagabo nubona umugabo atanabyumva bitware gake gake ikigamijwe ni ukubaka umuryango ukundanye ntago turimo twigisha imyigaragambyo murakoze murakoze cyane reka tugane ku musozo dushimire cyane yedida n'umunyamabanga w'inama y'ubutegetsi mu muryango love to help sinzira imari kindi mushaka kongeraho cyangwa tukabashimira oya ntacyo nongeraho gusa ndabashimiye cyane kandi nk'uko Moise yabivuze ntago ari imyigaragambyo ni ukumvikana ni ukuganira nta kindi yego urakoze cyane dushimire kandi na Brandine Sebujangwe yaturutse muri RRP Plus turabashimiye cyane namwe ku mwanya mwaduhaye dushimire kandi na Moise Niyongabo nawe yaturutse muri Love to Help ngira ngo tuzongera tubone n'umwanya wo kongera kubatumira tukaganira kuri ibi bintu kuko ni ikintu gikwiye kuganirwa cyane mu muryango kugira ngo duhindure ibibazo biri kugaragara mu muryango turabashimiye cyane reka duhinire hano iyi ngingo noneho mu kanya turaza twinjira mu mikino